hanyuma ajye kumva yumva wa mwana mukuru aramuhamagaye ngo devota ndashaka amata. Wa mukobwa uko yaragafite ibyombo kumva ko umwana avuze ntiyakubyakira biramunanira ibyombo amatasi birahore byose byose bimenekeraho ngaho n'amadongo soka nirukanka nisume n'agasengeri nese devo ni kumenya ibyombo ati papa bwa ati bwa zaravuze ntingo iki ndakwaza ni kumenya ibyombo ngo papa vanga bazaje nese nawe uje kushinyagura uje gufatanya nabo hanze ati bwa ati papa bwa ati bwa zaravuze niyo ibyo bintu menye ni nyoko uje nazaraguha amabere ya nyoko nigira vaba iyo rujugunye ni numuzi tarivugishwa gutyo ubwo rena kantu ushatse gushyiraho ngo tumenye ati hoya ati bwa zaravuze kandi avuze murewe ndavuga ntwasa umwana avuze koko ndamwegera ni boaze boa amenye hasana rafatana che bibi bisanzwe nubavuze hehe wivugishwa ku mwana ravuze atari ko ngiye narahamamagaye ariko umukobwa yarabibonye abyiyumvihe aho yagahagaze naho ngaho asa nkuhindutse koko njya mu nzu shyiraho ishati ni pana ni triningi sokana intebe nica ruhande rw'ikiraro twari dufite inka yariraho ngaho. Hanyuma nese mukobwa ati ngiye usize icyurumba kuko boza avuze mute ko namuhamagaye numvise yitabye nk'iminota 30 nicaye umutwe nawe ushyize mu maguru mbone wa mwana arajanye uyu mutwe turarebana arampamagara ati papa mube muretse kuyakoma murayakomera rimwe mba ndahagaze naho wa mukobwa ko yagahagaze hahandi asubiyemo wa mukobwa abazamuye ijipo yose karisose ijya hanze hata sinabikubwiye ntiwabimbwiye ariko manurira ijipo atubane nabikubwiye ayifatira mu kirere ntiyongeye kuva aho ngaho sinamwitaho nyakwirebera umwana wanjye umwana wanjye se yabavuze ni bowa ati nivuga papa ati papa nivuga mama ati mama yewe nivuga nti inka ibiraho byose ndabizana inka adategwa nivuga isina ubwo niko nimo kwiyambura iki ibipesu by'ishati nanjye ndasaze hari devota hari nanoza hari na shebuje mereza kugasharupi na sharupi nibaragake aka ubwo ishati nyifashe gutya maze kuyifata gutya segaranya gasengeri umukobwa ruguru wangije ipo yagumye arayizamura meza atya tubaye nk'ibigotye umwana wanjye aravuze ni none se ni bwa nivuga nzajya ku ishuri igiye kubikora ibikora ariko wa gatandatu batagiye ku kazi abandi bari hafi muri karitsiye abota kazuba abari mu bikari bakora amasuku ibikora neza we neza cyane ubwo mba ndasohotse n'ishati agasengeri kari hariya ngenda ndi muri nanywe ni makazi arashuka n'umwana wanjye aravuze naho wa mukobwa ari inyuma yanjye ijipo yayizamuye yose aravuze da umudugudu twirukanka twose nyiruka ngenda ndi muri nanywe ni mama nitawe abo ni abaturanyi ni mwana wanjye aravuze naravuze naho nuza devuta aravuze da aravuze nabamutarataha ngo muzamure haleluya cyane umudugudu ni hariya masaka kuri 40 iyo mvuga ibintu ntanga ingero ntanga n'ibimenyetso ni hirya watega hariya kimiro nkuti ni mumbwira aya makuru kuri 40 neza hafi y'amashuri buwaza aravuga ndirukanka bati noneho abantu barasohotse ati muze muri pasiteri arasaze pasiteri nari na mwarimu kugira ngo abishyiremo neza ati we ati mama gasaro we ati pasiteri arasaze ati pasiteri ndetse ati papa kiragi ariko se mana hejuru y'ibiragi ushyizeho no gusara barokore ni hatari no gusara ariko mana ibi ni ibikoresho ni abadayimoni yirukanye baramugarutse bagize bati ariko se ikitubabaje rero asaranye n'umuja we umwe ari imbere banyuza hari mu kuvuga ngo aravuze undi ngo aravuze da turimo turabigwa ibyo ari byo nimba ari byo bakoze imana ikabibateje ibisaze umukobwa ijipo yayizamuye iri mu kirere undi nawe agasengeri kari hariya urumva ikintu nk'igihe cyari kibaye abarokore kuri paruwasi ya masaka barazamutse inkuru ziracicikana niyo mpamvu nababwiye ngo ushaka ko inkuru yihuta watuma umurokore haba mu biryogo bacuruza aba barageze kuri 40 bati habaye iki bati wa mupasiteri wanyu ajya kubasengera arasaze wa mukobwa ntanga kugaruka inyuma asanga abantu bakubise aho ngaho batari kose ubakiwe na shobuje bati se manuriyo jipo atarya nayizamuye iminota hafi isaha yose yari ameze atya
bati nturiye ko bacanganyikiwe bati nyine bati wa mwana waravuze ati ngaho tinumva ko barindagiye ikiragisa kivuga giti bati wa mwana w'umukuru aravuze ari hariya mu rugo nicyo cyarimo kitwirukasa bataha kwa atagombera ati ke urugo rubaruruzuye umukuru mudugudu papa gasara tere ni umwana navuze byanasubirayo nta kuntu muzi guhinda hinda bati hoya bigira ibyo bakora ngo bitwaze umwana aravuze reka tujye kureba barahurura mazina ni hategeka imana musafiri tsiene mirukano mbaho buhamye cyane bwa bumateka yanje buzima bwanje twese tugenda dusaranganya kandi dufatanya twibukiranya ahantu imana igenda ikura umuntu hanyuma nzanye ijambo rivuga ngo yimura imisozi itabimenyika yubikana uburakari bwayo amen baraduhanurira ni byiza nubwo yaba ari umuhanuzi urushije abandi tubyemere tubivuge gutyo ariko nta mbaraga yagira zo gukuraho uyu musozi uri imbere yawe uretse kuguhanura akakwibutsa yuko Uwiteka agira neza kandi azabikora akakwibutsa kugomba kwizera imbaraga z'Imana n'Imana ubwayo ariko nta bushobozi yabona nabona wo gukura umusozi uri imbere yawe ngirirwanya twaramubwiwe tumwigishwa aho uyu namusoma cyane cyane mu bintu yanyuzemo nibyo ducamo ariko nta rugero twabona twakwigereranya na Yobu duhagaze imbere y'Imana nta ntiyavuga ngo uvuge uretse ko umuntu wese ahabwe ibye ariko mu byo yahuye nabyo mu byo ndibaza rwose ko nta muntu urahangaha nko gusogongeraho gatoya twibuka yuko yari umuntu wari ukomeye Yobu yari afite ibintu Yobu yari atunze Yobu yaratunganiwe ndetse bibiri igerageza kuvuga ngo yari uwa mbere mu gihugu cya Usi hanyuma ikagerageza kuvuga nibyo yaratunze ingame 5000 abaja n'abagaragu abana beza ngo nwari ufite abana beza barebare b'inyamibwa bagendera intege beza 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 iburyo ibumoso Yobu rwose yari yikwishe mbibutsa cyangwa twibukiranya ko hejuru y'ibyo byose yari afite n'impano nziza yo kubaha Imana vugira ngo amina yari afite impano nziza yo kubaha iki Imana hanyuma mu kubaha Imana cyangwa se mubyo yari atunze aho yari ageze mu cyubahiro yari afite ntabwo aribyo byamuheshaga agakiza mu gihe wowe Imana iguhaye akabanza kamwe muri uyu mujyi wa Kigali tukaba dutangiye kukubura haleluya yashyiragaho kubaha Imana bitavuye aho ngaho rwose ndetse ngo n'urugero rwiza yigeze atanga haraho yageraga agakeka yuko abana be baba bacumuye ngo akiherera akajya hirya akabatambira ibitambo byo kubasabira Imana imbabazi avuga ati n'abana b'abasore n'abana babyirutse ntiwamenya ibiganiro byabo ntiwamenya imvugo yabo n'ingendo no kurira kw'ikigeni n'ibyoroshye mana dore nje imbere yawe ngirira neza ariko n'umuryango wanjye n'uwusige urumva umuntu yari intungane hanyuma rero mbwira umwegeranye ngo umunsi mubi ubaho umunsi mububaho buryo ujyubaho ukinjira udakomanze ukiha karibu numbwire ngo ufite umuzamu ngo ufite imbwa ziryana zitwa zande umunsi mubi ubaho utarebeye inzobe utarebeye uburebure utarebeye ubugufi utarebeye ngo uvuke ibwami niyo gihera turi mu ijambo ry'Imana muniza amatwi umunsi mubi ubaho nubwo waba ufite agasuzuguro kangana nka ka kandi cyagasumbye ka kandi kwa mudamu nababwiye ariko umunsi mubi ubaho umuntu yagusuhuza neza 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 wasuhuza umuntu utireka mbabarira barakumbwiye wakenyera nk'abandi wakoga nk'abandi woze ukabera abandi babi inama y'umuryango ikarangira utayirimo ubukwe bukazabura umwana wa hafi aho ngaho utabutaje utize bwabaye ryari twebwe dutuye cyangugo na za kibungo twarabimenye turabutaha wowe utuye hafi yaho nabwo ntabyo namenye batubwisuri umunsi mubi ubaho cyangwa ntabwo ubaho basuze umuntu ati bambwiye gutera umwaka kugusuhuza no kubanza gusenga haleluya hanyuma Yobu nawe ngo agira igihe kiragera umunsi mubi uramuzira igihe kimwe satani ngo aragenda agezeyo ngo aragenda n'imbere y'Imana Uwiteka aramubaza tuvuye hehe aramusubiza ati mvuye mu isi kuyizerera no kuyitambagiramo
hari ukuntu Imana igi twirata ikakwirata mu mudugudu, ikakwirata muri famiye, ikakwirata kuko Imana izimihagurukire n'imyicariro yacu. Ngwiramubwira ati witegereze umugaragu wanjye yo uburyo ki anyiranukira, ndamureba rwose ndamusura mu gihe cyo gushyirwayo pe n'ibicumuro nkabibura. Satani ntajya buri byasubiza, ariko nanjye ari njye nakubaha. Wamuhaye guhirwa, umuha abana beza, umuha gucira imigana abasaza bamuruta, umuha byose, uramuha. Njyewe rero nkubwire n'icyo utaruzi, mba wajya kugira inama Uwiteka. Buriya kukubaha nibiturutse yuko ari hariya amaraso yo ku musaraba, nibiturutse kuri Umuremyi. Noneho nkubwire niba utarunabizi, ni buriya butunzi gakiza kayo ubugashingiye mu byatunze. Uwiteka ati hoya, ndabiguhaye. Ya icyo rero nicyo abashaka. Ngwaramano ku munsi mwi wawumvise, wa mwaka mwahoze muhakana wawumvise. Hanyuma ngwaramano kameze nk'agaca byose, hasigaraguje kubika imbitsi, wasigaraguje imbitsi. Narindagiye ni gusigaye ngiye no kuza kukubwira abakarudaya ya matungo yose barayanyaze. Babana baba bari mu ruganiriro bavuga uburyo kibarangije amashuri bakoresheje umunsi mukuru, bati bose barapfuye. Byose ngo bimugeraho umuyaguraho huri yegeranya no kwa Yobu. Akemara kubyumva ku kintu cya mbere yakoze ni igiki? Yari yamba niba ari umwitero, niba ari costume nk'umuntu w'umunyacyubahiro, umwenda yari yambaye wose ngo ahise ashishimura, ashyira hariya yicara hasi avuga ijambo rivuga ngo navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi nambaye iki ubundi? Arabyakira. Kuko nyuma y'ibyo ngibyo, nyuma y'ubushobozi bwawe, nyuma y'ubwenge bwawe, nta kindi wakora. Ariko turi kumwe cyamwatashye. Ijambo ry'Imana mu mara rikurikira. Nyuma y'ibyo yicara hasi ari navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, ba mu nda y'isi nzasubira mu nda y'isi nambaye ubundi. Imana nitugirire neza. Haleluya, haleluya, haleluya. Nibyari bivuye mu byinshi yaratunze mu gakiza. Rekada twari dufite umwana w'umukobwa yitwaga Janine, yari umunyempano. Nimbabwira ngo umunyempano, yari umunyempano pe. Kandi mwongere mwibuke ngo nako mwumve ngo yari umunyempano, cyangwa se tunazibukiranya za mpano zo hambira hangaha. Irege ni nyuma yagenda bidushiraho, nyuma yagenda bidushiraho rwose. Ibyo twari tuzi si byo turi mu kubona. Yego ngo haracyari 2007 bitarapfukamira bayare, ariko hambere ahangaha ni wafata impano zo hambere rwose. Tujye tuvuga ibintu mu mazina. Janine yari umunyempano. Ibi ngibi muvuga ngo umuntu avuga ngo hano harimo umusambanyi, hoya, ubundi impano zirarutana. Hari umuntu wumva ijwi ngo hano hari umusambanyi, hanyuma yasohora iyo message ukiyumva uti ninge kabisa. Hari n'undi rero wumva iryo jwi akanakubona, kamenya ko wambaye ishati y'umutuku wicaye ku ntebe ya kabiri, yahitaga ahagarara imbere y'uwo muntu bati hano ubusambanyi. Watangira uti nanana, akaba araterwe n'icyaha gihe banyuzaga mu madirishya. Yari umukobwa mutahuzaga amaso, yagiraga atya ya umva impano zose uko ari icyenda yari azifite. Yari afite ukuntu yateraga ikorasi imbeba ziri muri parafaze gahunga ntawe zirukanye. Janine mwahuze ijisho, wagira amahirwe wahanurirwa na Janine ukavuga uti nyuye ya mana ya Isaka na ya Saduraka na Mishaki na Bedenego ari umunyemana. Ariko icyo mbivugiye, hanyuma yari groupe bitaga Saridiyo, hanyuma y'ibyo ukabona ahoranye ikintu cy'ikizizi. Burya rero mbibutsa nuko n'Imana naho zihuriye n'agakiza. Imana ni kado Imana itanga. Agahora hekenyamenyo, agahora neza cyane. Perezida wa groupe yari umuntu ukomeye cyane, batakajya mwigira wajya utubabarira ugacya ukagaragaza mu maso kukeye. Ese ni ibiki? Umwegereye uhagurutse hirya witwa runaka batejane uhagira rwose wihangana ati ntiyaburaga ibyasubiza asubiza, maze mujye mumbabarira. Dawidi yaravuze ngo umutima wimenya aho wawe umubabaro. Agahora hekenyamenyo. Bukeye perezida wa groupe ati yemwe ati Janine mumubuhekeho ejo atazagira azagwisha, ndabona ntazi byi. Ariko bukeye tuza kupanga amasengesho y'iminsi ibiri, umuntu ateraga korasi akenyera igitenya gisubiramo nk'umukigakazi, maze wa muntu nawe ajya mu mwuka mu gakorasi. Mu mpano yari afite iyo niyo tutari tuzi, iyo kubyina yarateraga ikorasi ariko ntabyine, maze akaga korasi aragatera
yiyeretse Eliya ku musozi w'i Karumeli, abahanuzi ba Bayali bifata ku munwa, Bayali yabo yari yarananiwe kumva, imanura umuriro iyo niyo mana nzakorera. Umukobwa agira atya arabyina, ikibuno gikubita hari kuka kugira arabyina, maze yigira atya arikwega arikwedura nk'ingona ati ibere ryinaga hariya. Noneho nyuma hagira abaza kumwegera bati se buryo wagiraga n'Imana yo kubyina, iyi nari nyifite nyine uzi ibintu byambayeho mu gitondo, nagiye kora mbona umuntu arabyutse, umuntu arankomangiye ndakingura mbona amaye ibiro bibiri by'isukari na bibiri by'umuceri n'ikiro cy'ibishyimbo. Tumenya ko umudiho ushingiye ku kiro cy'umuceri kidaturutse ku mbaraga z'Imana. Namwe rero buriya habonetse akuma kakontorora neza yabivuze bati hagize igikubitira, ahangaha twakwishakira inzira. Uko kwizera kuba kugihe twari dufite muri ako kanya kuba kugiye hehe? Nimugera mu nzu y'Imana mujye mukurikira neza, mufate musogongere, mumenye icyabazanye n'igikwiye n'icyo gukora mu izina rya Yesu. Hari ibintu byo mu kirere kwese yigeze kubwira abari bamuhagaze imbere ngo murabone, ariko yamusubiza mu ijambo ry'Imana mujya muri somo. Haleluya. Tumenya yuko wa mudiho no kwa kubyina no kwa kwitigisa bitari bivuye ku mwuka wera, ni ikiro cy'ibishyimbo bamuzaniye mu gitondo. Yobu rero imva ntabwo yahinduwe n'ibihe n'imisi. Haleluya. Satani ngo aramanuka byose hanyuma nawe ati navuye mu nda ya mama. Hari umuhanzi twajyaga duhurira kuri radio Mbira Jenoside, burya aho mbere bajyaga binjira no muri studio bamwitaga Byumvuri, aho indirimbo yajyaga aririmba ivuga ngo twavutse twambaye ubusa tuzapfa twambaye ubundi, bamwe batangiye urugendo abandi barusoza, ibyo twasanze hano ku isi tuzabihasiga, n'ubusa gusa gusa buteranya abayituye. Ubuhudawe rurema bintu, nawe umenya abana bawe nuterere utwatsi. Ibintu ni danje. Twavutse twambaye iki? Ariko amasharuka rarudasinzira uheje nyamenye. Mama Samwe uzi ko yaguze imodoka ya kabiri, yayiguze nyine yawesha none yaje yumva yari yambaye baze yiteze iyindi ahadodeshereza haranyobeye, ibyo bikararudasinziriye uheje nyamenye. Yashimye Imana avuga ko ageze ku kibanza cya gatatu, ariko mana abatindi ntibabone umugisha. Nkubwije ko utazavaho babahanurire bagire batari ko nutajya mu kirenge cy'Imana neza, ibihanurirwa byose niho uzagira umwete kugira ngo bizasohore. Nunaguruka ujye wumva ko ufite amababa yuzuye. Sema haleluya. Iyo bibaye gutyo rero mutegereje ibyo mwabonye bitewe n'inzira uhagazemo, utabahanuzi baravangiwe. Ntibambwiye ibintu babikubwiye se witwaye uti amasezerano arakorerwa arabagarirwa. Haleluya. Araza neza arakubura ngo ntiyava ku Mana yo. Umusozi uriyegeranya neza, uriyegeranya urituga, maze noneho ngo umugore amuhagarara imbere. Haya ya ikigeragezo cy'imbere rero kuruta ikinyuma, kiruta ikinyuma cyane. Umukayi ubu ngo amuhagarara imbere akibona ibyo byose, ngo atega amatwi akomeza kumva ngo uracyasenga ati ndacyasenga. Ya Mana ya Aburahamu ati ya Mana, ya indi yawe ati ya indi yanjye ati nkugura umusazi uri muzima. Umugabo ati nukuri ndacyakomeje, ni Imana yabimpaye none ni nayo ibishubije. Mukayu aramubwira ati yewe ati cunga neza, mbibutsa ko ikigeragezo gishobora cyari kiziye Yobu, ntabwo cyari kiziye Mukayobu. Kigeragezo ni buzima gatozi ku giti cy'umuntu. Abantu babiri umugabo n'umugore bashobora kuba bari mu buriri bumwe, umwe akarara ari muri ati we ati papa Didier ngo iki kirafasha. Yesu we papa Didier atumva rero nkubwire, mu cyumba cy'abashyitsi n'abashyitsi barimo umva inyuma, ntabwo kiri kuri papa, kiri kuri papa mama. Ati ngiri wati none iri hembe bazanye rifite imbaraga we. Ati ngiri ayi wati Yesu we papa Didier kutabyitaye wati ha. Niyo mpamvu ugomba gushyira ingata ku mutwe ukagishyiraho neza, ntuze kuzitaraho.
cyo nzagufasha nuko gusenya no kugusabira ariko winyitwaza ngo yaramvuze ngo twahimbuye kimironko ngo numve ngo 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 aramvuga ngo nambaye kamambiri hari filime ari wambaye ngo nari fite envelope hari gikapo rufite ngo narebaga nabi nk'umuntu utisize none se wari woze wari wisize ibyo bavugaga sibyo bazajya bavuga ibiri byo nurangiza ngo iga amashuri neza sema haleluya ni muri burishyikire cyane ubwo ntagiye mu gacu ariko wazanye amatwara araza kumva ikigendera kiri jambo twasomye ijambo rivuga ngo yimura imisozi itagize gute itabimenyeka yubikana uburakari bwayo mukayo batumva ati nge sinabara n'umugabo udafite ubwenge aharura mva ibibazo byaje bakwita imbobo bakwita umuteka mutwe bakwita umwesikoro afite amazina yisa muhimba aramubwira ati wacu ni butarurabeho amusiga yigaragura aho ngaho umuntu w'Imana aragumya arahamya nimukagire mu byago ngo mutuke Imana ngo muyihakane nimukagire mu bigeragezo ngo nimurangiza muvuge ngo ariko ubu niyo Imana avuganye nanjye niyo nyine Imana ntabwo iboneka mu buki gusa niboneka mu mineke gusa niboneka mu byiza gusa no mu bibi byose mu kuboko kwayo havamo ibyiza hakavamo n'iki nibibi mujye mwiga rero kugendana n'ikihe mugezemo sema haleluya amusigaho yigaragura ariko yo ngo niyahakana Imana ye Satani ngo arongera ahengereza bwa kabiri nyamune kuzagira amahirwe umwanza gusabye ariko nagusabiriza ye ngo asubirayo Uwiteka tugurumvuvuye aturumva ati nyine atukoze no kumubiri we ati nguri uri imbere ye icyo nkumye n'ubugingo bwe ngo aza yambariye inzara ngo arashishimura hera hano no mu bworo bw'ikirenge umuntu w'Imana arahindana yobu ngo yambara ibigunira yicara mwivu yitera umukungugu ngo arangiza arishwa araturarangije ati mana we umva aragaraguri ku mwanza mugira amaso yanjye azamureba iryo ni iryo banga ngendana mfite umukunzi wanjye ari inyuma y'ibicu igihe nikigera nzamubona abandi bazi kuvuga bari mu kibuga aho Satani abashyize mu kibuga burya yagira abafana ba nyirakwene na ba domina na ba rudomoro n'abandi bati koco ibirageso bya n'ibikundwa na bose akajya agira atya ayiwe ndapfuye ndashize uwiteka wenda ya mama yavagamo wari aho yageze nawe ijambo riramucika ati munsi havumwe umunsi winavutseho yagiye kuvuga ayo magambo bigeze he ariko mwagiyemo Areru yanza mubona igihe nikigera nza mubona iyo ni iyo banga ngendana aramugaragura ariko arangije arahamya buracyengwa inshuti abanyamasengesho bo muri gurupe abaririmbyi abadiyakoni batatu Elifazi na Birudadi ngo baraza baza kumusura bakigera aho ngaho baramwitegereza atayiwe ati yu ati nuko wabaye ati nuko nabaye atayiwe na wakwiyumbanganya waceceka ninda abonye bize izi ntambaro uhagazemo ngo bamugirire imbabazi ngo barabwirana bati mureke dufashe umuntu w'Imana twibutse imirimo yakoze hari ijambo ryambwiye ngo Imana ni ikiranirwa ngo yibagirwe imirimo yo nuko wabaye twibutse abakobwa washingiye amakwe wajya gukorera abapfubyi abapfakazi wajya guhirira mituweri ngo bibukiranye imirimo yo yakoze baravuga bati mureke dufate iminsi irindwi tuzenguruka umuntu w'Imana tumusengere tumusabire ubutabazi ku Mana hari Imana yamugirira neza ngo baramugota babarana nawe bambara ibigunira rwose nawe bitera umukungugu baricara nuko baratangira mu izina rya Yesu munsi wa mbere batarya batanywa twirukanye ibigeragezo ngiyo zakanyarira zatebuka gutabare zasamatare na kizabonwa pepo turakubita bajya ku munsi wa kabiri turagushiririje Imana idakiranirwa tabara Yobu baratokesha rekada bajya ku munsi wa gatatu bagira ku wa kane umwe muri wava Matiya ati mureke dufata agapoze tunabwirane niba nta muri ntacyo tweretswe nta warose cyangwa agira icyo yerekwa undati ntacyo narubonye undati nange ntacyo nigeze nerekwa undati nani inzozi ngewe inzozi narose nizijyanye ni ntaho bihuriye n'ibiturimo narose umukecuru witwaga Florida yari uwacu yaje no gupfa yari n'umurozi iminsi ne urimo ararota abarozi turi imbere y'Imana tutarya tutanywa batumuntu turimo gusengera ni bwoko ki ni gatiki bafata umunsi wa gatanu bafata umunsi wa gatandatu ejo bazasoza umunsi wa karindwi bihaye barahaguruka barazenguruka
nubwo inkiki ari ndende cyane nimuzenguruke karindwi izo nkiki ziritagurike ngo maze umunsi ugera ntayerekwa nanzoze nanijwi nani numwe iturutse cyangugu witwa Birudada afata bibiri ayihereza yo batakira atura Yakobo n'umuheto bati dore uko ari bankutaye byangwa umunyabugogo uzakugerageza n'uwo mwicaranye kugira ngo n'uwo mukabari kwa rando bijyango no mukabari kwa rando uwo nguri mukubwira uti Yesu ashimwe nibaririmbanaga nibakoranaga umurimo w'Imana ngo baramuhindukirira baramubwira batayiwe twayobye kera tese burya uri igitutsi kuwiteka maze tujya kuza nitwabajije n'umugore babyaranye bakambikana impeta niwe wabanje kumwereka munsi y'ikirenge ati byaha byawe bibiri iravuga ngo icyo umuntu abiba nicyo azasarura none bikugezeho ni amabi yawe akugarutse irengera ingaruka z'ibyaha ngo baramubwira ku gice cya gatanu umurongo wa mbere bati hamagara batangira kumuhugura hamagara hari uwagusubiza baramanuka bagera hepfo batari ko ari nkanjye mbashatse Imana uzumwana w'umunyagice winjiye ejo bundi nta kwezi asanga umaze imyaka itatu mu itorero atangira guhugura bati bahagarara batya baramubwira amatwarazi arangije ageze hepfo gatati nanyu mwami ijambo nkagira icyo mvuga batuvuga iki ijambo ryawe ni irihe ijambo ryawe nibura akabanza ka metero 10 kuri 15 kimironko sagatenge kamwe tukubona na kiri buri cyumweru uri ijambo ryawe se nibura se ubukore ubushize twa guteranyirije amafaranga yo kwishyura aho wari uri ugufite irihe ijambo mu bagabo arababwira ati ariko hari icyo navuga bati ni muhe yo kudupfira nabi ababwira ijambo ryiza simba haleluya abakiri hano muzamure haleluya cyane babwira ijambo ryiza arababwira ngo iyizi nzira nyuramo nimara kungerageza nzavamo meze nk'izahabu yatunganijwe neza mu ruganda nimara kushyira ku munzani yombi ireshye idasumbana nzavamo inogeje icya kabiri hari ibyiringiro yuko igitiyo gitemye cyongera gushibuka kikagira ibitonome nubwo umuze wacyo wasazira mu butaka igishyitsi cyacyo kigahera mu mukungugu ariko iyo cyumvise amazi cyongera kugira gute gushibuka nk'igiti kikiri gitoya arababwira akomeza ababwira ati kandi naho yanyica ntumba kurireho nzapfa ngize gute nyiringiye hereza Imana icyubahiro wowe uri mu gukurikiranira ijambo ongera uyihereza icyubahiro ntacyo bitwaye wowe uri mu gukurikira neza zamura haleluya cyane nubwo yanyica nzapfa nyiringiye aramaramaza yo matana n'ubushake bw'Imana uvuga ati ndabizi neza amaherezo umuremyi wanjye ariho nzi yiko ariho kandi amaherezo nzamubona haleluya ntabwo uzatabarwa utabanje guca ntuzagerekana hano utabanje guca mu butayu ibyo barakubeshya nubwo bagira bati urahakwepa ariko nibyo niho birenge bya bigomba guca nunasimbuka uzasibira ntugire uta wageze muri primaire wanyonge aho wigaga ku gashuri wararangije yerika hari ukabona wambaye cotton yandi zakera ubugiye kwenda iki ugomba gusibira ukabwigira neza iyo mu butayu mbere yuko ugera i Kanani nuko bimeze mukunde gusoma mukunde gukurikira mukunde kugendana n'Imana igenda gahoro igenda gake ntiguruka igenda gake ariko ntawe witanga imbere kandi ujya wicugusa neza wumve kuko kwa amasezerano uyafite ntazitwaza abantu ngo baravange ngo baguhane ibitari byo ngo abahanuzi b'iki gihe oya ujye wikontorora ujye ufata indererwamo wireberemo ni ijambo ry'Imana sema haleluya aramaramaza aravuga ati ikindi yimura imisozi itabimenye agumya ahamiriza mu mubabaro ahamiriza mu nzara ntiyakwesikoroka ahamiriza mu ngorane muri icyo gihe kibi muri uwo muyaga arahamya kugenda kugera mu bice 42 Imana iramanuka iramwunamura imusubiza ibyo yari yaranyazwe byose ahindura amagambo nawe aravuga ngo nzikushobora byose kandi ntakibasha kurogoya iki imigambi yawe nigeze kugira icyumba mushumba wanyu arakizi yarabimbwiye kumva abantu bazaga yo ntabwo nababonaga ngo mbamenye uretse muri kigiye guhura n'umuntu ati nkuheruka indera bimeze gutya cyari icyumba sambira utarahagera wahagararaga inyuma hariyo ngira amavuta ngira impano z'Imana ndeba imbere n'inyuma ibyo navuga ngo guterura abarozi nta muntu wicaye mwanga wajyaga uza muri icyo cyumba ngo agira atya
mwese murabije ubundi dore nguriya umuntu urwaye abadayimoni ibyo gukanda kanda ibyo kuzana imiswaro ibyo kugira gucya mbibonye ejo bundi bageraga hariye bati turahiye ati ndagiye ati nitwa Tereza ati nitumuka mbatukacira mu maso ngira gute mezenya utandeba mu maso nkamanuka gake gake abasore gapote bazizanye bazishyizemo ahangaha ngo baje kureba umuntu niba kuko ari umunyemano nkahagarara nka muri metro nk'ebyiri nivaramo icyo kintu nari ifite impano kanuze kumbaza ngo zagiye hehe nuze kumbaza byinshi gihe ni cyacyo zisigaranye mushumba mwazibonye harero Haleluya. Naza kuvuga atari ko simuruvuga ngo arafite impano avuye harana na nazo mene. Haleluya. Yesu nashimwe. Icyumba abantu bakibungwa binda zahezemo ku rwego rw'iko Imana imbwira ngo mubwire nk'umuntu maze nk'imyaka 5 6. Inda yarahirimye ibyo bita ngo yarahirimye mubwira surume kari yakatsi batari gusetsiye ni imyaka 5 ni ikintu kitambitsemo gutya nti ngewe ibyo nkubwiye ubyumve. Akagasoroma kabarabyaye. Imana iragenda irampaza hahanda abayobozi banyoboraga bati mujye mucunga neza atazadusimbukira turabona natazikontorora ibintu nk'ibyo urumva gira umwuka w'Imana uri ku rwego rwo hejuru wambwira uti wanjye hari abadayimoni nkaza Yesu agasiga birukanye nkasiga Yesu abirukanye ariko icyo mbivugiye ni ubuhamya gato ndimo ndagira mu gusoza ngiye gusorezaho urumva nari mfite izo mpano umuntu wagiraga gutya akankuraho yagendaga akabiratira abana tuzikunze kuri CN zari za mpano zikigezweho ko buzabaye basiga bazito eh izubu ni mu mufuka aho uhagaze atumva kuri Imana mbese sinzi ukuntu ibintu bimeze ibintu by'ikigero rwose mu bicunge neza kandi impano zikigeze zige zibanza kubaza umuntu akajya kuri cya kikonstaruka kaba tuti turapfuye marayika aramanutse wese ukajya kuvuga bati wagatambara k'umutuku ufite inka bati wisengere uwo tureba ufite urugendo rujya he impano zibanza kubaza ntazo narinze bati ni mu mutara bati urusengere bati umwana wa kabiri n'umukobwa n'umuhungu bati n'umuhungu umusengere wowe utwite nutabyara umukobwa uzabyara umuhungu nyuma y'ibyo sibundi hari ikindi gihari hanyuma izakera ntabwo ariko zari zimeze arankundiye amanitse ikiganza muramubonye nuko nari imeze nari ngezweho ba Salimana bangaba batewe nzahuke ari amasezerano yose yahereye muri icyo cyumba kwa Etienne ameze nka kirita hanyuma ba Salimani bari abantu z'ababerinari bagiye kwa Minyoni ba Edouard ndabivuga kwishesha nabo barabizi neza basaga bagira barya barya uza areza gatuza nturagenda ute genda gaki genda nubwoba bameze gutya fite umwuka ukurondora umutwari bwo kwirukana nyabingi amahembe ibipfunyipfunyi byose kugeza igihe kuri Karayesi batanze ikibazo mu buyobozi bati hirya hangaha urumva ariko noneho hejuru y'ibyo ngiye ngize ibyago mbyaye umwana azari ikiragi azatavuga mwana wifura azatavuga ari ikiragi ibintu by'Imana murabyiteranya musimbuka mwigira muri cya ugira ngo muri kumwe ugira ngo Yesu muri kumwe reka da ari kumwe nabumva ijambo rye bakaryitonde ra njyaye umwana wa kabiri nawe azari ikiragi abantu barahaguruka bati ayiwe bati mucunge neza zanyabingi zimukoresha ziragaragaye bati burya nabarangi burya yarabatanze burya ikindi gice kimwe batari kumwagiye muvuga mu kaziga mwoka byaramwe Etienne ko ari umukozi w'Imana niba afite n'abarangi afite abarangi beza rwose birukana abandi bazimu bakagenda ikindi gice kimwe bati murarya muri menge umuntu agira abana babiri b'ibigoryi gute ngo ari zabanyempano ati shwi kare negereza ko abana bazavuga wapi kigerageza nkubitana nacyo umusozi uragenda umera utya neza urahagarara umira gutya urishinga uriyegeranya pe imyaka 5 imyaka 6 imyaka 7 imyaka 8 ndabyakira ndavuga no wite nubwo washimye ko bibaye gutya abangiriye imuhwe bakangira mu ijambo ry'Imana bati wibuke yuko Pahuro nuwanyuraga mu gicucu yarakiraga ariko yahoranaga ikintu kigishakwe ihangane wiragiye bizashira abandi bati nimukamukomeza muvuga ubusa umwana w'ikiragi w'ikigo ry'imyaka 8 ntago abakibuze barabyararangiye gusa mukozi w'Imana komera bakankomeza gutya najya ngo njye gufata umwanya ngo sengera abana banjye mbazi naho byavuye Imana atayati rusheshe tinyabingiza abamaze nkaba ndirukase
mubitana n'icyo kigeragezo natambuka muri karitsiye niyambariye neza nk'uko ngiye ku murimo w'Imana nasuhuza babagore bicaye aho mu mudugudu twari dutuye hariye Masaka. Nimwaramutse mwaramutse papa Karagi, umeze ute? Nindaho papa Kara, kuwambaye neza ugiye he? Ningiye ku murimo w'Imana. Udusengere. Ese papa Kiragi, abantu banje kukureba warababonye ukagira ngo turimo turaganira naho harimo barambwiriramo basekuriramo? Niho ya ntabwo nababonye, nahindukira nkasanga umwari muri ibi ngibi. Nini cyakoza? Murashoboye pe. Twakubazaga nimba barakubonye. Niba ntabwo bambonye, nataha saa tatu z'ijoro cyagiye nyine umuntu abatashya yavuye ku murimo w'Imana, madamu akantangira mu muryango ati se kumusuhuza kunyikiriza byari bihabanye. Nimwiriwe. Ndakubaza, wajya utaha hakiri kare? Nyina ari nyiri ku murimo w'Imana, nihaje abantu benshi uyu munsi ngo wabanje ugasengera ibigori bya bikavuga. Nari ngiye ku murimo w'Imana, ese umuntu izo mpano zawe bavuga zishingiye ku ki? Utunze ibigori bibiri, undi madamu kocokoma musosi, nta karibu sheri, nta tuzi dushoboye, nta tuki batubwire ngo nawe urizaba nyemana. Cyakoze abaherekeje abandi, nta gusekuriye aho. Ubwo uri umuntu wo hanze ukumva ibyo iwawe akubwira, uwo wagenda ufata ute? Muravuga umusozi murawuze? Wa muntu uburyo biza ku mudugudu akatwiyemeraho iwe ni to ndakubitika abyana biragenda Imana ibihe igihagararo mbishyira mu mashuri ngo ndebe ko abatica babafasha bakirwa bigendagenda igahagarara. Mwumva mwarimu bigisha ati yee mugabo ngo ufata amafaranga ufata n'abana bawe twariye meshi, nibahagarara nibatuza baraderanja bakarangaza abandi nk'abandi batahanye. Nari gusubite ntubu umusonga ntibi n'ibiki? Ibintu biranyobera neza neza, ndagenda arindagira muramu wanjye uba hanze, naramubabwiye araza buriza indege ati n'abana bamushiki wanjye uko byamera kose haragiye kubavuza, bagira mu byuma bashyira mu matwi bashyira mu nkanga bashyira mu bwonko impapuro zisoka ari negative, arabangarura ati fata ibigori byawe. N'undi se wabijyanaga hehe ko ari ibyanjye? Bati nawe mushiki darindagirira kigeragezo cy'abana batavuga babiri, umwe yitwa Bowazi undi akitwa Yakini. Neza biracanga mu barokore, rero burya barokore baze kuvuga, ubatumye kuvuga baba ba mbere, kandi ushaka inkuru yihuta uzatume umurokore. Burya telefone hari igihe uyibura ugasanga ni nomero kompozi hari turagi maze barasekuye baranyihaye bafatanyije n'igihe cy'abana banjye batavuga umusozi umbana umusozi w'iteka nawe aracecekana habijwi habe kuntu umuhungu nibura bazavuga cyangwa byararangiye mpagararaho ngaho gutyo. Natunze abakozi ntabara neza kompiyuta nayo ubwayo itabara, abibutare abo ku gikongoroyi nari barasirazuba yinjiraga tutaravugana umushahara nizana gatorosho, urumva ajyaga kubona ukabona umwana arasobye neza mu myaka 8 nta no kudedemanga utaza kuvuga ngo wenda ngo arakara una niye muko ni tutaravugana umushahara nubwo ari ukiza nizana gatorosho hanagure hariye. Ubwo yabakagejeje hanze n'uwa kabiri nacyo akabakirasobye nigarura ka gatorosho icyumweru kimwe akabaciyeho uwamuzanye bateze kutatinze kwa etsiye natumva nkubwire. Nabonye banarya neza nta kibazo, ariko repetition y'indirimbo ihari, zani torosho garuri torosho zani torosho zani torosho garuri torosho zani to ipu nubwo bavama senkani murabeho cha neza. Ubwo madama kari igihe abirirwaho wenyine nagiye ku murimo w'Imana sinicaraga natanga sanga yujuje nka nyabarongo ivana ruhengera imena nyabogoko, umva nkubwire ntabwo ari nge wabye ngenyine twarababyaranye ibi bigorye ujya wicara hangaha ufate kimwe nagiye fata ikindi. Ese ubundi ko ijambo ry'Imana rivuga ngo umugombozi utigomboye ntacyo aba maze? Ubwo n'abagusekuye ubundi ko umunyarwanda yaciye umugani ngo ijya kurishihira munsi y'urugo, ubwo muri ibyo byose wakoze iki wowe ngo nanguriza abanyamasengesho? Akaba nkoze mu matwi yombi atavuze atakubise abana neza umuntu akazasura w'umushyitsi bumvise inkuru zanjye cyangwa nabasuye tukagirana ibihe byiza bakabona za mpano na wa mwuka wera bati tuzagusura iwawe, bakaza ari nk'abantu nka bane nuko noneho bakicaraho ngaho icyana kimwe kikaba kinyaye wa mu myaka 8 twagiye nyabugogo mbagurira ibizibaho ari abahungu
papa kisiza zara dushizeho nibintu byamashashi nibiki byose twiga kubambika ibikanzu kikaba kinyayo abo bashitse barahonga bati cyure uriya mwana niye ni ntabwo avuga eh ntabwo avuga bati yewe nuwawe se nini nuwanje eh mana we this uzihangane icya kabiri nacyo giteshwe kunyara mu cyumba cyari gihagaze kigakubanuka kikaza kikanyara baturiyoze ni nawe navuga navawe se bose bati akabaciyeho akabariru kasaje yagera hanze bati nikoye uyu mugabo mutoranye ibye nibi bati nibi iki musanze yiki afite abana bati yego specials imana ntinkurikirane kwaje ngo numukozi w'imana none dusinze ibyo ari byo bakabagize bate baravututse bati byo tubonye nibidukurikirane bwira mwegeranye imana itakurengeye nta nuwagusukira amazi itakaruye inzira na wakuza na wayinyura amaje kukureba za kwenda iki nibari baje bakurikiye ngo z'amano bambonanye nibahageze nibahasanze ibyo byana binga bitavuga byose bakiruka bagakizwa n'amaguru urumva abana bakazakinana n'abandi ku mbuga nkazajya kumva kumva kimwe gikubize nk'abo bana bavuga mwe muri bya gikubize mwe n'ubya bindi byanjye kikiraje kwa kikinjira kiri muri sindi bubaze ugikubise ubwo nagira ngo ndasotse nkahura nkahura n'icyakabiri nacyo kimwe nyegera aba bana niye mwe baba barabana babaye iki ntabwo tubizi harimo twikinira tubona biraguye nuyiteka nawe ujye umenya gusuzuguza umuntu neza abo muri Amerika basetse bapfuye ngabariye nuko barimo twikinira tubona kimwe kigwiriye ikindi nyongera uwo musozi ababyeyi bari hano barimo babyumva cyane kuruta wenda abo basore cyangwa abo bakiri batoye papa kiragi umeze neza ni ugiye se papa kira umwana bazi izina rye ariko kugira ngo shitani bishyiremo neza imana sizimura umusozi utaguhagaze imbere yegura nibyo uzabanza umere utya kugeza utareba imbere yawe urumva madamu akazahora n'abantu bari kumwe bamwe baraziranye abandi ntibaziranye ukumva umuzi mukahetsiye uraho utamuzi yuri mukahetsiye nese bati yesu we se ni umugore wa etiyene bati mana we mama sinyavuga umuntu agiye umva nkubwire ufite umugabo ufite imana muri we avuga imana neza yaje iwacu ku mudugudu hari umukecuru wari urwaye igise bakimaranye imyaka itatu ndi umugabo wo kubihamya akivumaho twese tureba icyumweru kimwe yarivuje naho ese niwe ariko disi buriya umubonye wabumva bimeze bite naho madamu mwarafashe rwose nuko mwabonye za banyemana mwaraho turi hano turi imbere y'imana imana iterekanye uwo ari we wazapfa hari uwukumenye uwo mu bantu wo mwabyaranye ari aguhakanira ko nta kigenda uwo hanze azabyumva ati eh yaraje iwanyu mbese icyo gisubizo cyarakize cyarakize yitwa nukuri Verediana nuko mwarahambiriye mwabonye za banyemana kandi madama ndusha n'ubukirisito ye ese imikorere y'imana urayizi none suretse madamu umubiri wawo ntukugerageza cyangwa yewe ntiwamugerageje none se kugira ngo imana igupime izaca kuba muhabanye izaca ku muntu utakekaga neza gusitaza kujugunye hariya ugati nga wa muntu w'imana se uvuga ijambo ni we se ni we cyangwa ntabwo ari warebye neza ni we yo kwirwa muri we azaza yesu azaza kujyana bihangane bibagera keza haleluya abana neza yarambirana nta mukozi wahamaraga kabiri mwafungiye imyaka umunani undafungiye irindwi mbwira yesu nindabihaze niba ari ibingibi bimenyeshe ko ari uku bizagenda cyangwa se niba ari ukuzabigenza ndota inzozi mbwira uwo mwegeranye ngo arota inzozi ndota inzozi we ndarota hari igihe inzozi ziza ari nk'iza yosefu ndota umuntu arimo kumbwira ngo etse ngo abana bawe uzabafate ngo ubajyane nari muzi n'uwo muntu wabimbwiraga mu nzozi ngo ubajyane ahantu bita banguka ngo utabare ngo uzabogeshe amazi yaho ibintu bishekeje ibintu mbese igihe kigeze n'umukungugu wawe wisiga ugakira
nibaza niba Kigali n'amazi ahari niba hehe ngo iyo n'ahantu za Ruhango ngira ngo hari harabahazi n'ahantu iyo uzabuhanda hafa ngawo hari kibaya kimeze neza kuntu abantu bajya bajya gusengera mu gihe cyashize hanyuma arambira ati uzabajyaneyo hari saa munani z'ijoro n'iki byose nkangura madamu ishari yibutse uyu mwana nikanguka kubwira inzozi ndose madamu ati nibiki ubu nari nisinziriye n'indose pose najya kintu umuntu ambwira ngo nzabajyane aritonda kurya umugabo n'umugore babaryamye n'inkokora ayisubiza inyuma n'uyu mudigi ucyo mve inyuma ibyo munda byose numva ngo hubu Uwiteka ati inkokora niyo kubura ubwenge ko narimbwiye wowe narimbwiye we hari igihe ubura ubwenge Uwiteka hari igihe ubura ubwenge Uwiteka akakureka bakakumenagura Imana yari ibwiyenge najyaga kumushinga nzi ko tutabyumvikanaho kimwe namushakaga hiki yarayinkubise nziza nziza namaze kabiri bifumeze bityo hanyuma myizerere yanjye se yari afite hanyuma rero ubwo hari umuntu wari ufite imodoka ndamwegera niho kabyara ntiwankoreho uyu mugisha rwose twafashe tukazajyana abana banjye n'iki ndabimutekereza uko nakazi rose nawe yari inshuti yanjye arabyumva ati kosetsi ati disi ushobora kuba ugeze kuri ni ukuri ndakuzi usengera abantu abafite imanza byacanze haba amakeredi wari umukozi w'imana ariko aho ugeze urananiwe imana nigutabara nigute umwana w'imyaka umunani se w'ikiragi w'ikigoryi ngo uzamushyira mu mazi akavuga ni wowe niyemera niba uzanjyana tutazabura ibyara araza arapakirana n'abana banjye madamu aritegereza agira atya ati buhagaze aho ashyiramo bya bikanzo byanyu mujya mwambara ati ugira nanjye tujyane nubwo batavuga n'abanjye ntawamenye agiye kubajugunya ariko uzi ibintu nahuye nabyo turagiye tugeze aho mu Ruhango fasha uwitwa mukuru witwa Bowazi twasomye ijambo ngo yimura imisozi mushyizemo kunana nabirose rwose nkajya nyamwogesha no mu matwi nkagira gutya yari amazi atemba n'amazi atemba nkajya ndeba ku rushyi niba nta mwanda urimo nkayamuha akayanywa madamu na wa mushoferi watuzanye bahagaze gutya barimo baranyitegereza bahagaze nk'abaroze mwari muri ariko ubwo icyo imana arimo gukora yarakirebaga nukite ku majwi yose nta mugisha wawe urimo haleluya nukita ku majwi yose nta mugisha wawe ugize ute urimo zajyura n'ibiguca intege uzajyura n'ibigusubiza inyuma ariko kwa pasiteri kigiye mwagire nukihu muri mbyara rimwe muri muze turebe iki imbere madamu ati ndabona agiye kunyicishiza umwana amazi ageze akabona nk'aka igikeri mu nyamburira umwana baba baramushikuze nanjye ubwo nari nahahamutse imyaka umunani ni myinshi mera nka wa muntu Yesu yabwiye ngo urashaka gukira atangira kuvuga ngo nta mituweli ifite kuri Centre de Sante ibintu nk'ibyo umuntu ari mu bibazo avuga amagambo aterekeranye agasubiza n'ibyo batamubajije yarambwiye ngo uzagire gutya ndagenda boze ngira gutya ashaka gukuba n'urungo ruveho madamu ati urabona atasaze ubwo smurikizaho wa undi wa kabiri nawe mbikoze kwa kundi imyaka irindwi bantu b'Imana iki nacyo ugicyure kiyongere ku byo twumvise hanyuma turaje tugeze musambira madamu kuko nyine nari namubwiye ngo mbonye bashyira mu mazi ngo bahita bavuka nyina ari jijisha ubwo turi mu kugaruka ahamagara uwa mbere Bowazi bwa ce uburagi burakomeje umushoferi na madamu bati kwa imodoka yarayirengeje munsi y'umuhanda ndetse ntiwatugejeje mu rugo ati wawe ivanga yatugejeje mu rugo uribuka unkangura umbuze ibitotsi ngo mbonye bahita bavuze baravuze ariko wagiye utuze ntuza iki nese wajye umenya ko Imana isibiraho gake nk'ubwaraza ari Betani ntukazane iby'i Betani na Lazaro ngo ubyigereranye n'ibyawe nese si ijambo ry'Imana tugeze Masaka agahengera ntagiye ku murimo w'Imana harya hashize igihe kingana iki tuvuye hahandi n'icyumweru kirashize yakini che akawakubise igitwenge muri iyo sala ari wenyine yewe cyakoze ararunyanyagishe wararutanze rwose bose baravuze ari kwajya utuza ntuza iki umunsi umwe mvugira ngo umunsi umwe yemwe beneta umunsi umwe sema haleluya cyane umunsi umwe tagira uwa kabiri mana ninegurizwa izuru muramenye kandi kugeragezwa kwawe cyane ntukakwange ujye ukubwira uti n'ibisigaye nimubanguke muve mu nzira mubise kuko hari ibyo ngiye gusingira haleluya aza kuza kugenderwa n'umudamu ari mu gitondo
duturanye aramubwira ati hewe ati mama Boaze we ati runaka hadutse umuhanuzi ngurimo bya bindi bya mama bumva ngo abahanuzi bakabaragiye yakenyeye igitenge yatoze no mu maso agenda atyo hanyuma hari umukozi twari tumaranye umwaka yari yaraje ashaka kwikorera amafaranga n'abaturanye baramubwiye bataho nawo mara ameze ataho ngaho nawo hamara ameze abiri arababwira ati ntago naje kurunguruka mu ngo z'abantu naje gukorera amafaranga muri uwo mwaka rero abana banjye bari bamaze kumwiyumva mu rugo batavugaga yakuburaga kimwe gifashije ipo iburyo ikindi bumoso akarigiye mu gikorere narageze ubwo akamavuta azabamenekaho mbese devota aho yabaga ari hose abaga ari kumwe n'ibyo bihungu byanjye mu cyumba biri kumwe nawe kahe twagize abashyitsi benshi yegeranye ibyombo ngo ajye kubyoza arabyegeranya muri cya kibase kinini cyane hanyuma ajye kumva yumva wa mwana mukuru aramuhamagaye ngo devota ndashaka amata wa mukobwa kuko yari agafite ibyombo kumva ko umwana avuze ntiyakubyakira biramunanira ibyombo amatasi birahure byose bimenekeraho ngaho n'amadongo soka nirukanka nisome n'agasengeri ni sedevo ni kumwe n'ibyombo ati papa bwa ati bwa zaravuze ntingwiki ndakwaza ni kumwe n'ibyombo ngo papa vanga bahaje hese nawe ujya kushinyagura ujya gufatanya nabo hanze ati bwa ati papa bwa ati bwa zaravuze niyo ibyo bintu menye ni nyoko uja nazaraguha amabere ya nyoko tigira mva biyoruje ugunye ni numuzi tarivugishwa gutyo ubwo rero nakantu ushatse gushyiraho ngo tumenye ati hoya ati bwa zaravuze kandi avuze murewe ndavuga ntiwasanga umwana avuze koko ndamwegera ni Boaze bwa amenyo hasi ntarafatana ce bibi bisanzwe nubavuze hehe wivugishwa ngo umwana aravuze ati ariko njyewe yarampamagaye ariko umukobwa yari abibonye abyiyumviye aho yagahagaze naho ngaho asa nk'uhindutse koko njya mu nzu shyiraho ishati n'ipana n'itiriningi sohokana intebe nica iruhande rw'ikiraro twari dufite inka yari iri aho ngaho hanyuma rese mukobwa ati ngewe sinzi icyo urumva kuko Boaze avuze ko namuhamagaye numvise yitabye nk'iminota 30 nicaye umutwe nawe ushyize mu maguru mbone wa mwana arajanye uyu mutwe turarebana arampamagara ati papa mube muretse kuyakoma murayakomera rimwe mba ndahagaze naho wa mukobwa uko yagahagaze hahandi asubiyemo wa mukobwa abazamuye ijipo yose karisose ijya hanze hata sinabikubwiye ntiwabimbwiye ariko umanurira ijipo tubane nabikubwiye ayifatira mu kirere ntiyongeye kuva aho ngaho sinamwitaho nyakwirebera umwana wanjye se yabavuze ni Boa ati nivuga papa ati papa nivuga mama ati mama yewe nivuga nti inka ibiraho byose ndabizana inka adategwa nivuga isina ubwo niko nimo kwiyambura iki ibipesu by'ishati nanjye ndasaze hari devota hari nanoza hari na shebuje mereza ku gasharupi na sharupi ni baragake aka ubwo ishati nyifashe gutya maze kuyifata gutya segeranya gasengeri umukobwa ruguru wangije ipo yagumye arayizamura meza atya tubaye nk'ibigoryi umwana wanjye aravuze ni none se ni Boa nivuga nzajya ku ishuri igiye kubikora ibikora ariko wa gatandatu batagiye ku kazi abandi bari hafi muri karitsiye abota akazuba abari mu bikari bakora amasuku ibikora neza we neza cyane ugomba ndasohotse n'ishati agasengeri kari hariya ngenda ndi muri nanywe ni magazi rashuka n'umwana wanjye aravuze naho wa mukobwa ari inyuma yanjye ijipo yayizamuye yose aravuze da umudugudu twirukanka twose niruka ngenda ndi muri nanywe ni mama nitawe abona abaturanye ni mwana wanjye aravuze naravuze naho munoza devota aravuze da aravuze nkabamutarataha ngo muzamure haleluya cyane umudugudu ni hariya masaka kuri 40 iyo mvuga ibintu ntanga ingero ntanga n'ibimenyetso ni hirya watega hariya kimironko nkuti ni mumbwira aya makuru kuri 40 neza hafi y'amashuri Boaze aravuga ndirukanka bati noneho abantu barasohotse ati muze muri pasiteri arasaze pasiteri nari na mwarimu kugira ngo abishyiremo neza ati we ati mama gasaro ati pasiteri arasaze ati pasiteri ndeza ati papa kiragi ariko semana hejuru y'ibiragi ushyizeho no gusara barokore ni hatari
ariko mana ibe nibikoresha n'abadayimoni yirukanye baramugarutse bagize bati ariko se ikitubabaje rero asaranye n'umujawe umwari imbere banyuza hari mu kuvuga ngo aravuze undi ngo aravuze da turimo tubabwirwa ibyo ari byo nimba ari byo bakoze imana ikabibateje ibisaze umukobwa ishipayi zamwe iri mu kirere undi nawe agasengera kari hariya urumva ikintu nk'icyo cyari kibaye abarakore kuri paruwasi ya Masaka barazamutse inkuru ziracicikara niyo mpamvu nababwiye ngo ushaka ko inkuru yihuta watuma umurokore haba mu biryo ngo bacuruza abo barageze kuri 40 bati habaye iki bati bamupasiri wanyu ajya kubasengera arasaze wa mukobwa ntanga kugaruka inyuma asanga abantu bakubise aho ngaho batari kose ubakiwe na shobuje bati se manuriyo jipu atarya nayizamuye iminota hafi isaha yose yari ameze atya bati nturiye ko bacanganyikiwe bati nyine bati wa mwana waravuze ati ngaho numva ko barindagiye kiragisa kivuga giti bati wa mwana w'umukuru aravuze ari hariya mu rugo nicyo cyarimo kitwirukasa bataha ko hatagombera ati ke urugo rubaruruzuye umukuru mudugudu papa gasara tere ni umwana navuze byanasubira nta kuntu muzi guhinda hinda bati hoya bigira ibyo bakora ngo bitwaze umwana aravuze reka tujye kureba barahurura uwamugezeho mbere bati Boaze arikiriza mama gasara ati mama nita ndebera ko ntawe undi mwana uri inyuma ye bati se banturebe ayo ati nange nabo babarasaze mama gasara ati mwigire mwihamagara ati ibi bintu twazabifata hehe za YouTube za Instagram ati kusa nibyo bati Boaze bati ativuga mama ati mama bativuga papa ati papa mama gasara ati mama nita we ati Maria wikibeho Maria wikibeho wese yambazaga imana ye abisiramu bari bahari abadivari bahari induru ziravuga umwe aravuga ati yewe dada wa umwana wa yatsiye naravuze ati kiragikira vuze bavuze induru nabo kwikontrola birabananira ibitambaro biva mu mutwe bitenge biratakara umwe ati ndebera niba mpagaze cyandi kugenda bananirwa mbese hanyuma inkuru zageze kuri nyina nk'umurabyo yaje akenye igitenge ameza atya aza yiruka nka ninde ufite igitenge hano nereza ratoro umurokore wa kera uracyagenda igitenge mu ishakoshe fasha Imana yimura imisozi cyangwa ntabwo yimura Imana irayitsikigira yo cyangwa ntabwo yihita nimuzamuye haleluya cyane tutare de nifo tayine mene gire de voa shando mene taki de voa Imana yo mu ijuru ndayibona mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Masaka umwana wanjye aravuga abantu bati nubwo wakabira atavuga Imana iciye agahigo bati umwana wa Etsena aravuze inkuru zigera Yudani Samaria no kumera y'isi ndagutangariza ngo ho bakugirije bagusebya ni naho bazakugeza bavuga bati yaratabawe sita ya borefo waya aho bakugejeje niho bazanakugeza bavuga bati disi imana yamugiriye neza zamura haleluya cyane zamura haleluya cyane imana ndayibona hashike umweru babana numva barimo bararwanira muri salo mu gitondo cya rubika cya saa 12 umwe nkumva arimo arashikuza undi telekomande barimo bararwana urumva umwe yaravuze undi wa kabiri yarasigara kirage
hari haciye icyumweru wa mbere yaravuze ndasohoka ni Boaz kuri mu kurwana na Yakin urumva we yaramaze kumenya ko ati papa ati nibyukiye kare ati nifatira telecommande ati none Yakin arimo aranyiyenza wa undi wikiragi integereje ko hari giya zavuga nawe numva aravuze ngo rata papa ngo ninge wayimutanze I should be quiet. Iyuzuze gutera kwa gatatu cyangwa guterana kwera kare kwa gice kuna imyaka yo gutanga inebe y'imbere kwa gatatu ukugenda useta ibirenya nk'akanyamasyo niko Imana izaza kukigorye zerekana nkugoramye zerekana nkugoramye uraza muntu by'Imana saa 5 saa 7 saa ingahe ngo riki ngo pastor mushumbaraza kongeraho ibyo se nibiki Imana ireba nishaka riracendewe gushaka ni Imana umwete Haleluya. Aho banjyanaga niho najyaga. Papa kiragi ni karame. Umezu wambaye neza nti ese papa wibira ni karame. Abantu bavuye bugesera bagushaka barakubonye ni hoye. Eh, papa karagi ushawe nanyunzanye kifuzo papa karantego. Mbabari rusengera umwana wanjye ajye kujya muri torokome baze ko banjye bicaye aho bibigo rye batavuga agahita ashyira makano. Umwana wanjye disi ubushize yaratsinze ni abantu bazatsinda papa kara. Ndagusabye imana guhaya amavuta uze gusengera umwana wanjye papa kiragi ntubyibagirwe niwe ntago mbyibagirwa kugira ngo hose ni ikizami imana ibitanze kizami shitani ibitanze kugira ngo imana ikosore ubwo rero umusinga n'umusindikaza ati ye ati leta y'umwe ntikemere mvugo nyandagazi nk'iyo ati haveze nk'ereka mu buyobozi ngurumuro ko urya kwigabura ukirwanirira ubwishuri niba ryarangiraga 2007 rizarangira 2018 mwa mwaje akwiga mugafata cyangwa mwa mwazanya amatwa atumva haleluya umwana wanjye aravuga hanyuma mbashyira muri garden yo hasi ntimutangire hasi n'abakecuru sigeye mbona basigaye biga bakuze nkaswe mwebwe mbatangiza ku kigo gikomeye ahantu bita kwa masera hinjira umugabo hagasibundi nari fita kantu kitwa gafaranga imana tishira abana biga hariya abana baragiye bariga hanyuma mureke mbabwira ukuntu imana itagikora igice abanyamasengesho ni barakantu biyongereraho ni bari kingi gukerereje gira gutera iranagutegera hanyuma kuva abana banje biga ubu bageze secondaire ubu bageje kujya wa kabiri secondaire kuva bavukije kugeza ubu ngubu nta mwana ruwa wa kabiri One, atumva ngo afite impano ngo agera ahantu akamukunda ati nibyana bye yatanze yabivuga yashiraho nibimenyetso noneho byongeye ko ari numushumba kugira ngo utabyemera ntago rete kireka gushishoza cyangwa umwuka w'Imana yagusanze numushumba hagaze imbere yanyu umushumba bireho kugorora ibintu ntago bireho kugira gute ukumva avuza akantu nkako ashyizeho nibimenyetso bifatika nubyumva icyo kintu nucyumva uretse gutabarwa ni yera yaremye ijuru n'isi aranzengereza we uretse ko muri gahunda atemeraga umwuka w'Imana hariho abatuyo bari kubameze batya icyo mbivugiye ageze ibyaga imana imurindirira imbere gatoya abana banjye bagiye kwiga bigana nabi cyagiye cy'amashuri cyagiye cy'amanota nk'uko tugiye kuzabumvira ngira ngo hari bamwe ntibarayumva njyayo bazi ko harya ababyeyi mugunduka mu gihembwe cya nyuma mwagiye kumvira abana banjye amanota ye none imana rero abana banjye ababigisha ni inkuru zamenyekanye aho hose ugiye kubabwira amanota arabanza akavugaho bati tugiye guhamagara batanu ba mbere bakoze neza murabizi ko babanza kubahamagara
bati igitangaje aba bana bahoranye ubumuga bwo kutavuga bavukanye nibo bakoze neza kurusha abandi ababyeyi babo babe hafi ubwo singamenye ko umushumba ariko nkamubona guri cyane se buriya ntiwarasanga hafite abana reka no kubitindaho n'umugore bari kumwe bicaranye uwo muticha w'abana bangira ati rero turahamagara uwitwira koze Christian Boise ni wa mwana wanjye mukuru ye ni wabaye wa mbere muri iri shuri mu wa gatatu yagize amanota 99 n'igice ku ijana akurikirwe na mwene nyina bavindi mwe nawe warufite ubwo bumuga yitwira Dukunda Kirema yakindi nawe yabaye wa mbere iwabo barahari ni ndahari mureko mita ntambuka ni ndahari ni ndahari ndahari umva kugira ngo ndereke wa muntu wangejeje kure burya hakiranuka Yesu bwira umwegeranye ngo hakiranuka Yesu ubwo se Yesu imandeza kuvuga nigira gutya nari muri deferese ubwo nari kuritaha aho kuko era ibikomere nange nakoza kukantu kugira ngo muhe koma musose wa ndagara abana banje bose nge ndavumira amanota neshwe inzira yanjyanye njya kwakira piloti mu kugaruka ca hafi yaho wa mushumba yicaye ni muraho bati muraho none setsi abana babaje kuvuga rya ni babandi se ni bari babana bawe se ni no baba yabambire nti ni se ntabwo ariko bavuze nose baje kuvuga rya baravuze iryo ryinyo ni umurokore ibyo ni bya bikomere Yesu nawe arabibona akabimenya ko turi abana akavuga ati ndakwejeje ubikoreye kugira ngo wiyomore nta bugome ntaki ako kantu wasanga kari kuri buri wese ariko abana banjye bagize bate baravuze ntabwo bakiri ibiragi ubu ni papa Boise papa Yakini bayiga muri apayeri hariya kuri apayeri hariya rusororo ubwo urumva igihe kigeze muramu wanjye nyirarume ati ibyo ni umuvuga ngo abana baravuze munyoherereza nuza ni nyamara baje baruhukiriyo za nyarutarama ati muzanira abo bana ndabashyira ni dore ngaba njyana na piloti zose bari bageze nko mu wa gatanu wa primaire gutyo ngwiki nini baravuze ariko ni hari ikibazo kiese ko bambwiye ko bavuze ni nyine ni ikibazo bafite ubu kugeza ubu ntago bazi ikinyarwanda bavuga icyongereza nyirarume ati nanjye nicyo mvuga azana iki niyo ruke naho bazana icyo maze baramusubiza ati kwavuga ururimi neza ntibiga ku kigo cyiza naho ubu dore baba n'abambere maze ko nawe ntiyavira mwaho akubitaga kwasi turi ibyo kuba ibya mbere byo bo yamvuga abakiri ibyo kuba abambere byose igitangazwa bo ninjye bakurikije ninjye bakurikije imana yimura imisozi itageze gute itabimenye ikayubikana uburakari bwayo zamura haleluya cyane iyo irashoboye irashoboye baravuga kyoja icyo gihe nabazaga madamu ni rwa ya myenda iri hehe kari dorope ibahiba nariko se shari gashiramega nize zamwe twazirebye ariko iki gihe uyu mwanya ni ngiye mu mutara hari igiterane cy'iminsi itatu urumva nzagaruka ku wa mbere nubwo musigare neza yego shu imbaraga n'amavuta shevi imbaraga n'amavuta ubwo naba naragenda shu shu niba ari shwaswa ntumbazi aho birangirira shu za nkweto zire shu nizira aho sheri urambariye shati shushu imana igihindura imvugo komera imana mashe ariko mwabaye mute kuki mutarimo gukomera imana mashe imana igihindura imvugo igihindura ingendo igihindura isura igihindura ikavana icyangiro ku muntu ikamushyiraho igikundiro ongera ukomera imana mashe uvugiriza n'impundu ukomere imana mashe uvugiriza n'impundu imana nishimwe turaho turakomeye nibarebare baranduta hari uwo ngira ngo ngiyengize ngo hari uwo ngira ngo hari uwo ngiye kubaza nkabanza nkararama ni cya gikombe kiriye iyo ndi kumwe nabo batese abo bana se nabo kwana ni nabanjye ariko mwagiye mwereka kwitira ibitari ibyanyu ibi gihagaro cy'abana nkayabanjye niyo ni nabanjye rwose ninkurikirane uvuze se ko hari abamubyara bawe ntibyaba bihagije iragenda ibaha ubwiza n'abana beza bari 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 bisa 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 basa nka sakiri mutoya ngahamya n'abahaga nyine gukuru nasaga nyiri kwa Simone inzabe ya kade hanyuma imana isirasubiza iyo ngiyo sinyihatuye ariko icyo gihe nyihatuye uwatsikiraga wese batubanza ari hembe baneje warebye papa Boise
uwitsamuye batiko numva bidashira warije papa boaze wasengye biragiye kavuga ubwo uwishimye bati wagiye akakurebera kuri amugabo wagira ngo rimarayika tutazi niba ari iki umva imana ihindura iki ishyiraho ikinyuranyo hanyuma umva gunaniwe umvaga nakwizera umva gucogoye umva guwo musozi ntacyawitsa izawitsa izawumanura izigizayo izaritagura izasenyagura ibihindizo by'ibyuma babitunge mushumberike izabicamo kabiri bimenagure izaza nizacoceka ijambo ntabwo bazakomeza kugufataho ijambo irebirebera hari umunsi uzacana wake zamura haleluya cyane hari igihe uzacana wake mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti sema haleluya imana ishimwe nitala sando shine takine men define egen ya kro pire vone tine for the lie umuntu ubitse icyangombwa kitari iki nahaguruke umuntu ubitse icyangombwa kitari iki umuntu akagira cyo tumbe iki cyangombwa haguruka haleluya haguruka hagarar ngwino hano ndavuga imana neza mana jya gusengera tuza gusoza ushake kugira akantu sibyo turamusengeye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti abadayimoni bose bari bagihagazeho imbaraga zose za zigihagazeho imbaraga z'imana ule santo trifine gere de shine gere sando zimanukire kwimura ubwami bw'abadayimoni kuri uru rupapuro kuri iyi dosiye kuri iki cya kati kacina na Yesu ibiganza bikibitse ubihiri kandi umukomeze umuzamuhindura amateka imyaka imaze kuba myinshi uzi ko ushobora byose ntacyo ubasha kuruga imigambi yawe akubone azagira icyo avuga ahagaze imbere y'abantu bakoze kubikoze mu izina rya Yesu amen uze kumbwira kandi umuntu twa Damascene uramuze zamura haleluya cyane sema haleluya we la solemen taine vone glire de la shine fine dry tujye gusengera umuntu ufite umuryango amajyaruguru ugisenye aguruka turasengera n'undi muntu ufite umuvandimwe witwa Odette haguruka ariko wowe ufite Odette nubwo yego nawe uhagurutse ikimenyetse go ushobora kuvuga Odette sese Odette ko turi bangahe batanu ariko ikimenyetso cy'uwo muntu ufite Odette nako umuvandimwe witwa Odette bigeze gushwanaho yego nyine haguruka abafite umuryango ku gisenyine bahaguruke hanyuma tugiye gusengera n'undi muntu wanditse ibyifuzo bigera kuri birindwi ashyira ahantu agapapuro hari abantu bazi kugira ngo Imana itazabandagaza ashyira ahantu agapapuro cyangwa batabashaka ibyabo bigaragara ashyira ahantu agapapuro akagobeka ariko ari birindwi nuhaguruka ari bitanu nuhaguruka ari bitatu ni birindwi umuntu nahaguruke hagarara rwose mu kwizera kandi inzira zo hanze zibwira uti hodi naje haleluya sema haleluya cyane tulera sene pire vone tai gayi turasengera n'umuntu ufite urubanza arujururi yaka yego haguruka tugusengere turasengera umuntu ujya wumva amajwi umuntu akamuhamagara yagira gutya akamubura ukumva amajwi ni wowe nurubanza ndashaka uwo muntu akumva ijwi riramuhamagaye ariko yashaka karibura ni wowe haleluya n'umuntu hari umuntu ugira gutya ukabona arayuye akayura buri kanya ukavuga ntaryamye ariko n'abadayimoni gutya urwasa yarwimbwa buriya gatowe ni wowe ninde oya ntabwo ari wowe umuntu wayura mujye muhaguruka muntu yivuge kugira ngo umuntu aze kubasengera kugira rimwe wazagira gutyo ukagendanira ko haleluya Yesu ashimwe
Aleluya. Tugiye gusengera undi muntu nawe ufitanye ikibazo n'umuntu witwa Mariya. Umuntu ufitanye n'ikibazo n'uwitwa Mariya, haguru kuri muri iri teraniro tugusengere. Ba wireba inyuma ni wowe, kandi nitugusengera abo nabwiye ngo tuze kubonana nk'uyu muntu wa Mariya, tuze kumba hafi tubonane wa muntu witwa ngo Dete. Nawe umuntu wese nabwiye ngo aze kugira n'akantu gatoyi, hari ibintu umuntu ngemba hari ukuntu mba numva nashaka kuranguriza imbere y'abantu bose, siko bimeze burya abaho n'Imana nyine simbizi. Munahantu uko ategetswe. Haleluya. Hari umuntu ufite amafaranga ariko se disi wayampaye ayafite ari ahantu gutya ngo arimo arayasengera, se Imana nayakoresha iki? Bizagenda bite? Bimeze bite? Icyifuzo cyabaye icyifuzo, kandi Imana iranagusubiza, kandi iminsi imaze kuba myinshi. Ayo mafaranga niba navuga ngo haguruka, niba naba nkwerekanye, niba waza kundira ngo nkubwire icyo wayakoresha umwuka w'Imana yamishuriye, ubwo nyine urahitamo. Abwirwa abenshi akagira gute, akumva bene yo. Hanyuma hari umwuka w'ibisazi, uyu mama tureba nahaguruka wotaza igitambaro, ni wowe. Mu rugo rwa hari umwuka w'ibisazi ushaka gucyaha Imana yo mwijuru ikabikuraho. Umwuka w'ibisazi nawe ubonye, kandi nawe ubwawe ujye ubibona. Hari ibitero biri mu kuzi wawe utamenya ukuntu bisobanutse, kandi naza kuvuga ngo byoherezwa no gukina gutya, ariko Yesu aravuze umwanzi w'umuntu azaba uwo mu rugo rwe. Uyu mwana ureba ubu ngubu hari aho yagera neza ukagira ngo ni umusaza. Hari utuntu bamukuriyeho, hari utuntu bamucurakiranyijeho, iyo ngiyo bande imvuga abandi babara mu kazi, ubwo urabyumva. Hanyuma hari ahantu yagira neza, hari ikintu bijya biturutaze ntakure ntagire gute, ukagira ngo numusaza, akagaragaza ikintu cy'ubusaza kandi akiri umwana. Uze ntujye ubibona, ubwo nawe umuhagurukire tujye tubisengera. Hari umuntu nimvuga iki kintu ntuze kuvuga ngo yewe ngo nanjye ngo njya nyumva, oya, ni umuntu watewe n'injangwe hamwe asigara yibwira ikahagarara irya utishi gutyo. Sinjangwe nicyo bita umurozi wajushe, ni wowe. Niba umuntu w'umugabo kugira ngo injangwe uyigire uti shi, twakavuze ko ari n'umugore wenda ati yashyiramo ubwoba, ariko ifatira fera aho ngaho imera gutya. Ni ukuvuga ngo nubwo tugusengeye ushyireho n'umunsi wo kwiriza ubusa. Hari ibintu bijya bitubaho nk'ingaruka kubera kudaha agaciro cyangwa kutumva imvugo y'Imana ngo tuyihe imbaraga, ngo tubihe imbaraga nk'uko bigira bite bingana, ukumva ngo ninjangwe ngo ndayiruka nangwe igahagarara aho ngaho yakugezayo shumberika kazasenga katagangara. Ariko baravuze ngo ibuye ryagaragaye niba rigize gute, niba rikisha isuka. Nubwo tugusengera ushyire kuko n'umurozi uyu w'imbaraga tininjangwe irukana ntitsimbuke ikakureba gutya, wafata ninuza aho kugira ngo ivuduke ikagenda iki. Iyi ninjangwe sema haleluya. Hari umuntu uraha utwite, imitima ni ibiri, ndetse watangiye no kugera ku shuti kuba wayikuramo. Oya, wireba hasi. None rero umukozi Imana yo mu ijuru ivuganye nawe ngo uretse ko muzagendera rimwe, cyatumye yitwara kireke wivuga ngo bagira ngo ukinge iwacu ntiragaragara. Uri mu nama, umuntu yakugira inama, hari umuntu dore ikimenyetso n'imisozi biri mwarenga yamaze kukubwira aho mwayikuriramo, akubwira n'ibyo bakoresha ngo imyumbati n'ibyayi bishyushye, ibibabi by'imyumbati ubwo ari kera umuntu aba yagize atya. Ariko Shumberika yavuze ati muri iki gihe ni gutya. Ni ubwenge nyine ubwo ngubwo, umenye ko umunsi wabigerageje ukarenga imvugo y'Imana nihwa ko bimeze. Hano hantu hari Imana cyangwa ntayihari? Oya, hano hantu hari Imana cyangwa ntayihari? Umuntu ufite umusonga mu ibere ry'ibumoso ahora rishikura rishikura, haguruka twirukane iyo kanseri, haguruka twirukane iyo kanseri mu izina rya Yesu, haguruka nyine. Urafite umwana ntacyo cyara, tujye gusenga
ni data wa twese mwiza azinege nye zacu nuko kwaratuguyaguya baturinde sa eduhimbaze we duhimbaze imbabazi mbazimbabazi ze duhimbazimbabazi ze zitarangirite. Hano harimo umuntu w'umubyeyi afite umukobwa n'umufamiliye apfushije ubukwe bugera nko kuri gatatu, muhagararire muhagurukire, apfushije ubukwe bujya kuba ngo hwa, ariko ni uruzingo kandi Imana igica uruzingo nta kintu kiyinanira. Ninde muhagurukire, niba mwaba mfite n'ibyo mupfa umuhagurukire, kuko Imana ije kubohora kandi ije kwimura imisozi itagize gute itabimenye ikayikuraho uburakari bwayo. Haleluya. Hari n'undi muntu yegura, hari n'undi muntu umuserebanye waguyeho kuba wakugwaho umva warahindutse. Tugiye gusenga, tugiye gusenga. Haleluya, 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 haleluya. Hagurikira umuntu utabyara kandi uyu munsi kuva hano abasanga nyuma avuta mushumba yararimo, uyu munsi hari ibintu byabohotse, hari ibintu byaritaguritse. Uyu muntu utabyara iyi tariki uyandike. Hari n'undi muntu yego urakoze, hari n'undi muntu bya bintu byaheze abiheruka kera muba mama, ubwo nawe nahaguruke. Yego, hari n'undi muntu baroza amarira y'igisimba, ijwi ryambwiye ngo icyo gisimba ntikiba i Rwanda, kiba mahanga, cyitwa indizi, gihora kirira, ni igisimba ngo kiba mu ishyamba, hanyuma baguteza umuvu wacyo. Ariko uwo muntu waze no kundeba kugira amubwire icyo azakora, uko guhora uva bizahagarare. Sawa, zamura ikiganza. Mana data wa twese, uri Imana, uri inkuru, ugira neza, ushobora byose, ntacyo washaka kurugwa imigambi yawe. Dusengeye aba bantu bahagurutse, dusengeye ibyo werekanye, ducagaguye imigozi yose, ubuzima bupfundikanye turabwirukanye, turahagarika umwuka w'ibisazi, imbaraga zo kugwingira, papo katika kina na Yesu w'i Nazareti. Dusengeye ubwoko bwawe mu izina rya Yesu Kristo, bohora, baboshye, cagagura ibi uvane, uzingure, tanga urubyaro, ukoresha makwe. Uri Imana nziza, uri data ushobora byose, ntakibasha kurogoha imigambi yawe. Uhirika imisozi ukayitsa, aba bantu bahagurutse n'ugirire neza. Vubira imvura bose Mana, ubatabare, ubasubirize ku cyo bagutakiye, ukore imirimo n'ibitangaza, wiheshe icyubahiro. Senya uyu mwuka, indwara zihunge, biboshye bibohoke mu izina rya Yesu. Urakoze, tugukomeye amashyi, tukuvugiriza impundu kuko uri Imana yacu bwite. Amen, amen, amen. Duhaguruke twese, duhaguruke. Ndashoje n'ubundi, ntabwo njya kure iryo jambo twarimo, turashoje. Haguruka, uhagurukane kwizera, uretse Imana arinyujijemo, ariko nawe haguruka, ubwire Imana uti, Imana ndagutegereje ku musozi undi imbere, ndagutegereje ku musozi utari kuva imbere yanjye, kuko Imana irashoboye kandi yimura imisozi ikayigizayo. Imana itanga amafaranga, twigishijwe byinshi, kereka ufite amatwi iki y'ingomba cyangwa se ufite umutima wo kutizera, ariko iryo jambo ngo yimure imisozi ryumve nk'imbaraga ishobora byose. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha kandi bagirire neza. Urugamba ruzashira, twibere mu mahoro. Urugamba ruzashira, twese bibere mu mahoro. Yengu urugamba ruzarangira, maze twibere mu mahoro. Urugamba ayo mashi iye, izo ntambara zizarangira zose, twibere mu mahoro. Urugamba ruzashira, twibere mu mahoro. Ye urugamba ruzarangira, maze twibere mu mahoro.
rugamba ruzashira twibere mu maho yeah intambara zose gupfusha akurwaho maze twibere mu mahoro rugamba ruzashira twibere mu maho yeah izo ntambara zizaragira maze twibere mu mahoro rugamba ruzashira twibere mu maho yeah izo ntambara zizaragira zose twibere mu mahoro rugamba ruzashira twibere mu maho yeah twibere mu mahoro twibere mu mahoro umuntu ufite randevu kujya guhura na muganga nagira atya zamura ikiganza umuntu ufite randevu yo kujya guhura na muganga yego undi muntu ufite imisaya iri mu kumurya ubu tuvugana uri mu kwirwa n'imisaya yego tugiye namwe kubasengera haleluya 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 hari umuntu uri muri iri teraniro uri mu kuvuga ngo ashobora kuba yasonzokera mu bihugu byo hanze wabiteguye wanabirangije ariko ijwi rirambwiye ngo wapi uyu muntu ushaka niba ari za marabi niba ari za bugande ahariho hose yewe imana irambwiye ngo nta mugisha waburiyo kandi urashaka kujya kwikiririza ahubwo haraburaho gatoya ikimenyetso cy'uyu muntu mwavuga ngo muri babiri muri batatu simbizi afite umuryango ibyumba none rero hariya nta mutsima wawuriyo turasenze dusengera rimwe muri rusange n'abo bantu nari mbonye tuzamuye ikiganza cy'iburyo nawe wisengera wizera ko imana ihirika imisozi mana data wa twese wo mu ijuru turagushimiye kuva mu gitondo kugeza ubu ngubu turi imbere yawe waravuze ngo ntuzadusezera uravuga ngo uzakoze sayine uzatujya imbere hataringaniye uharinganize uzamenagura inzugi z'ibyuma n'ibihindizo by'ibyuma bicemo kabiri ntabwo wadusezerera maramasa kuva mu gitondo kugeza ubu ngubu twumvise imvugo yawe twumvise ugira neza ikirenzeho twumva ijambo ryawe rivuga bikaba wategeka bigakomera sengeye aba bantu biri imbere yawe dore mana igihe kimwe ngo wigeze gusezera abantu bamwe mu bigishwa barakubwira bati urasezera abantu amara masa bagenda bate bagerayo bate ariko ngukora ibitangaza urabagaburira ubanyira umutsima ubanyira amafi bararya barahaga ndetse ngo birasigara aba bantu ndabakweretse nubwo wavuganye nabo mu ntambara bafite mu bibazo bihanyije mana bagirire neza turi imitwaro bari bayafite abari bahese no gukumya ubwongo bagirire neza mu izina rya Yesu Kristo Nazareti Imana ya Isiraheli kora imirimo itangaje kora imirimo ikomeye cyane kuko nzi kuri Imana ishobora byose oh haleluya pepo katika jina na Yesu Imana ya Isiraheli nibarengere nukora imirimo hirika imisozi kubitira kure migambi yicakura uyubike usenyagure abarwaye mu misaya urwaye kuva bira bintu byose byigizeyo ubihagarike nk'Imana ubihagarike nk'ishobora byose toka katika jina na Yesu Imana ya Isiraheli kuko tuzi ko nta kintu kikunanira oh haleluya ene kaine fine grahi uturemera amashimwe uko twaje nyo ariko dutaha ko kubirenge byawe Imana twahavanye ishimwe tuhavane iminyago urakoze ugize neza tugukomeye amashyi ko kuri Imana yacu bwite mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen amen amen.